ibya byose. Haleluya. Nari mfite icyaha cyo kunywa inzoga, ntabwo nigeze nitwara nayo mu bundi buryo. Nanywaga inzoga nkarya itabi, sinzi niba kurya itabi mu bizi mwebwe. Kandi naho igisenyi niho umugabo yajyaga aza kurigura aricuruza. Noneho rero twari dufite n'amafaranga menshi, nitwa umugore w'umusirimu, ndi n'umusirimu rwose cyane, ariko nsirimukanye icyo gitapfunwa. Murakize igitapfunwa? Oya, ubugoro baba bararisekuye byarabaye ivu. Irindi ni itabi ry'ikibabi, ushyiramo icyunyu cya gikukuru ugashyira mu itama. Ndi umugore w'igishongore w'imisatsi igeri, ariko Yesu ni umukiza. Haleluya. Imisatsi iragera ahangaha, ndi umugore muremure, nari na muremure rwose, mbona bavuga ko ndi mwiza nanjye, cyakora sinabibonaga cyane, ariko babivuga nkabona ko ndi mwiza nanjye, ijosi nkarizamura nkagenda numva ko ndi umuntu mwiza nyine, ariko nduhanye ibyo bintu. Mw'inzoga nkasinda, sinari nagasinda wenda ngo zinkoreshe ibindi byaha cyangwa n'icy'umuntu naba nibeshye, ahubwo nahitaga njya mu buriri. Naba ntoze, nateruraga n'umwana n'ibisarubeti n'iki, wiriwe akambakamba, nkagenda nkaryamisha, nkaryamana nawe mu mashuka y'umweru, kera twasasaga umweru gusa gusa. Nduhiye aho hantu nihitumo Kristo, ariko igihe kimwe. Haleluya. Igihe kimwe gusa. Ndibuka ko sinajyaga muri konseri y'abarokore, kuko numvaga kujya bariya bagore ukwirirwa kuriya mu gasozi, numvaga ari ubuswa, numvaga ari injiji, numvaga ari abagore b'abapfapfa, umugore agomba kuba mu rugo rwe agaturiza mu rugo rwe. Ariko igihe kimwe haza kuba konseri bayikorera ahantu iwacu i Rwamagana, niho nkomoka, muri hoteli Dereva, ngira ngo mujyamo yumva. Bakoreyemo konseri rero, umugabo umwe aza kundarika twabanaga, ati tujyane. Ndamwemerera kuko numvise atari mu gasozi, atari mu Kigarama, atari mu byatsi, turagenda. Noneho tugeze niho Yesu yamfatiye, kuko njye ntawambwirizaga, numvaga ari njye murokora abandi bose babeshya, kuko ntanywaga inzoga, simba umusambanyi, simba umurozi nk'ibyo bavuga, sinangane, nakundaga n'abantu cyane, nakunda no kunezerwa cyane. Ariko noneho nyiyituma Kristo gutyo, noneho abaje kumbwiriza bazaga ari babandi bari bamayibobo b'abasinzi bajyaga badutegera mu nzira, yaza kumbwiriza n'uwajyaga mpiga n'itapita ngo azandasigorore. Nahoze mbibwira mwene data abandi ngo azajya azabarasa amabuye ngo, ariko jya azandasigorore ngo ndakubitana, kuko umuhungu yazanaga birebirege nkamukubita nkiruka nkamusiga, nuko niberagaho. Ariko ndashima Yesu wansanze aho hantu. Haleluya. Buriya rero icyo gitapfunwa cy'igitabi nakibanye imyaka myinshi, umugabo turyamana mu buriri atakize. Murumva? Ikintu hisha ntabwo ari icyaha. Ni icyaha rwose, icyo gitabi ni icyaha, n'izo nzoga ntabwo ari nziza, kugira ngo umugore w'igishongora ajye kuryama n'umwana aterura agenda ashyire mu mashuka, n'ikindi kintu. Ndashima Yesu wankuye aho hantu. Haleluya. Njyewe byari bindemereye binamvunye, kuko najyaga nsenga mu buryo nigishijwe nabyirukiyemo, nkagenda nkatega amaboko nkambaza Bikira Mariya ngo ankize icyo kintu, ariko yatubyariye umukiza, ariko si umukiza. Haleluya. Yesu rero ndamushimira ko yankuye aho hantu. Tuza kujya muri konseri, iyo konseri muri Dereva, tuhageze umuntu arigisha bararirimba amakora ararangiza, bwari ubwa mbere ngiye, kuko nirindaga kujya mu bapantekote ngo batazantwara. Nkunda kumeneka cyane, numvaga bahita bantwara, kandi nanjye numvaga nkomeye mu idini yanjye ntayivamo. Noneho ngezeyo, umwigisha arigisha, ageze hagati rero atangira ibyo kurondora, ariko njye ntabizi. Ati yewe wa mubyeyi we, hari ukuntu jenoside isa n'ivuye hasi, nabonye ibintu Imana idukoreye, ni ukuri Imana yaraturinze, ngeho biba umwihariko. Haleluya. Imana iyo uwirinda ikintu ukaba utagikunda nayo iragushyigikira. Imana yarandengeye ku buryo nta n'umuntu waje ngo anjombe urutoki. Ibyo rero mbishimira Imana cyane. Noneho nkavuga ngo ubu nakora iki, nkajya ngenda mu kiliziya nta wundi muntu urimo, nkavuga ngo Mana yo mu ijuru, nje kugushimira ineza wangiriye. Noneho twaba turi no mu misa, batangira gutura igitambo cya misa, bavuga cya gihe cyo gutura, nigenda gutura umutima wanjye wicuza, bavuga gusaba, nigenda asaba ukuri, Imana irumva. Kwa kuri rero naje kugukura muri iyo konseri, nibwo umwigisha yigishije ati wa mubyeyi we, izuba rya saa munani, izuba rya saa cyenda ariko ishushaka Imana, ariko yibujijwe n'ibyo bitabi n'ibyo biyoga, ihana Yesu akugirire neza. Shani ndakizwa tuni ndihana rwose. Noneho rero amaze kubivuga nkuko namwe mubizi, umutima mitambaza umudiyakoni wari unyiciye iruhande, kera yari abadiyakoni yabonaga azi ko yakubonagamo nk'umuntu ukomeye, nawe ntakuva iruhande,
icyo ukeneye cyose akagikora ariko akabona ko wakizwa. Imana idufashe kuko ubu ntitukibishobora. Yanyicaye iruhande arambwira ndamubaza nti ese Mari uyu musaza wigishije nuwahe? Ati yavuye Bugande atatuye insinda. Nkibaza aha rero hari umu regionali wigeze ahayobora witwa Bushayija Bosco. Icyo gihe narantaje hano ariko yari yateranye yari buteranire ahitwa Irubona niho yanjyanye niho nasohokeye nari naje aha ariko anjyanayo. Nuko kubera ko ariwe twari tuziranye kuva kera nkavuga ngo amakuru yanjye yari yatanze ntese pasiteri azi ko iryo tabi ndikoresha ariko ndamfata umwanzuro ngo ndihana. Bavuze rero abasambanye ntisingihagurutse, bavuze abarozi nishwishwe ntisimpaguruka, ariko ringenda mu mutima. Haleluya. Nusengera n'umusengera abantu mukabona batihanye mujye mukomeza mubatongera umwuka wera. Nge narabijyanye ngeze mu rugo mbabwira ko ntazongera kunywa inzoga reka nshagagure reka mbisimbuke nimba n'umwanya nzaza mutange neza kuko barimo banywa inzoga. Ubwo kugira ngo ngenge kubabwira naciye mu nzu mfata icupa rya Primus ndinywa nk'unywa amazi kugira ngo mbashe kuvuga. Burya rero imbaraga z'abapagani n'inzoga. Ubwo twebwe dusenga ngo tubone umwuka wera. Haleluya. Atumara ubwoba kandi adukomeze. Abapagani bo bashyiramo rimwe atereka nshyiremo rimwe ngende mubwire. Nanjye rero nari gutomeye ndagenda ndababwira nti jyewe abarukore nti jyewe bavuze ibyanjye byose ngiye kubivamo ntinikirizwe. Ntikuribonane nzanywa inzoga ntariko guhera ku itariki ebyiri cyangwa kugeza Yesu abarukore bavuga agarutse ntuzongere kunywa inzoga. Umutwara atese no kuribonane ntiwampaye nk'inywera narazinyoye koko. Ariko guhera ubwo guhera ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere 95 Yesu yankijije inzoga zari zarananiye ankiza urwo rutapfunwa rwananiye n'ubwibone. Haleluya. Yesu arabinkiza kugira ngo nenge hano ngende ntavuze ibyo bintu numva ari umubabaro utabaho. Noneho rero aho Mariya gukizwa nakiriye Yesu mwakira neza kuko ntawambwirije n'umwuka wera w'Imana. Haleluya. Noneho nkizwa neza nkijijwe Beneda numva nahise nuzura umwuka wera ntarabatizwa nta gice ndiga niba kuko uwo munsi baravuze bati abashaka umwuka wera mba ndahagurutse byose numva namaramaje nuzura umwuka wera abantu barumirwa. Haleluya. Ariko nari narakijwe iyo kuko nabisimbutse ndavunagura iminota ni mikeya ariko reka mbabwire gato yamaze gukizwa. Maze gukizwa rero ubwo nahuye na Satani. Satani arandwanya. Satani aduteza abajura. Abajura baraza bapakira imodoka tuba dupfungiye mu cyumba hamwe barapakira bararangiza n'amafaranga yari atahanye umugabo miliyoni imwe n'igice hari inzu yubakaga ari buzajye kugura ibyuma yose barayamwambura baraducucura n'amashuka n'imyenda yaba nta kintu twasigara nkere kuko umuntu yabaga yambaye gusa. Ariko nari mvuye mu ivugabutumwa bari babi bafite imbunda n'ibiki barambwira ngo nintabaha amafaranga baranyica ndabwira nti muranyica nigire mu ijuru. Nari mvuye mu ivugabutumwa mfite inda y'amezi atandatu ariko meze neza numva banyishe ntajya mu ijuru. Ariko nta uretse ko bankubise barankubise bagira ngo mbahe amafaranga bantera ubwoba ariko ntacyo bantwaye. Bihera ubwo rero abarozi mwavugaga barahaguruka umva abarozi barandoga ndavunagura nzaza mbaho ubuhamya nimbona umwanya. Abarozi barandoga guhera ku wa mbere kugera ku wa nyuma nta kintu kiroga kitangezeho. Narabanje ndatarataza ndivuza ntangiye kwivuza umuntu umwaza twivurije Tanzania ngo n'umudokteri kuko niho umutware yakoreraga. Noneho mbonye ibintu ambwiye nibyo njya gukora kuko nanjye byarukuroga ni imiti yarampaye ngo ngende ngo nshyire mu mayira abiri nsanga nabandoze ntararoze ndo mupagani ndavuga ngo ngiye gushaka Imana y'igosheni. Haleluya. Hari ahantu iwacu bita igosheni ngira ngo mama haleluya arahazi. Aho hantu ni ku gatare ntihafi ya prison y'insinda sinzi urahazi nawe. Hari abana basenga Imana. Haleluya. Naragiye nanjye navuga ngo ngiye gusenga iyo Mana y'igosheni. Nagezeyo rero Imana y'igosheni ndayibona menya gusenga iminsi itatu menya gusenga iminsi irindwi ndavansa ndakomeza ndwana n'ubwo burozi ariko barandoga mwumve ngo yemwe abarozi bariho. Abarozi bariho kandi bararoga ariko ijambo rikambwira ngo nta uvumu w'Imana itavumye. Barandoze bandogera abana igihe rero cyarageze Imana irambwe cyokora nanjye ndasenga bararokaga nanjye ngasenga. Bene da hari gihe cyageze amaso ntabonekemo n'amarira cyangwa uturishi kubera kurara amajoro ariko ntabwo naraye amajoro y'ubusa. Haleluya.
barandoze igihe kigeze imana ikajinyereka kandi nkarogwa n'umuntu duturanye umubyeyi twakoreraga iburi kintu kuko yari umupfakazi ariko akagira ikibazo ngo abandi barapfuye ngo twe ntitujya dupfa ngo ntidupfa bariya ngo nibapfa ntibapfuje ibyo nabyumva nti namagambo y'abantu ariko bizakugaragarira kuri icyo kibazo ariko reka mbabwire Yesu haleluya rero Yesu n'umugabo w'intwari ibibi nuko mubaho gutya ariko iyo mwinjiyemo neza nawe akakujyamo akemura ibibazo byose nta cyagushobora nta cyaguhangara uri muri Yesu neza noneho rero igihe cyarageze bakavuga ngo umukenya ubwo ndimo ndavunagura nabiciyeho simbabwiye ibipfunyi utuntu bategaga umuntu nk'umunyamasengesho yaza yagaterura yajya kukajugunya nakamweretse ijwi ngo rikamujya mu gutwi ngo uranjugunya nkusanzaho nibereye atarabaye nashaka kugiye kunjugunya nanjye ndakujugunya koko bikamujugunya ariko uri motomoti ikamujugunya nk'iriya muntu ariko ntapfe kuko aba arimo Yesu haleluya yiwe ni byinshi ubwo nabageze aho bavuga ngo umukenya aho kugira ngo ahindane nk'abandi arushaho kuba mwiza ariko reka mbabwire banterereje ikintu cyitwa impanuka iya mbere twayikoreye mu kamodoka kacu tugiye mu ivugabutumwa bari bamazi gusa yari twawe n'umuhungu wanjye wa kabiri mama haleluya ni Fabrice ngira ngo urabizi imodoka igeze ahantu bari bamazi ubwo urumva ko byari byaranze ni ukuri simba iteruye neza ngo mubyumve ubwo byari byaranze noneho bahindurira mu kuntega imitego imeze gutyo imodoka yibarangura ku gasozi iragenda n'ahantu ku mbuga y'umuceri ikubitaho tuvamo turi bazima haleluya ariko iyo modoka bayikoresheje ibihumbi 700 mutekere kuko yari yapondekaye ariko motera n'abarisigara ari nzima yonyine bayikuraho hantu hirya za cyaruhogo aho hantu niko yitwa barayijyana barayikora imodoka irongera ibanzima ku nshuro ya kabiri haciyeho nk'amezi atatu mva muri repetition baririmbye mukorera imana neza mu murima abantu barindirwamo mama ka Yesu nakoreye imana mbishaka ndaririmba mbishaka nkora umurimo w'Imana mbishaka twagira soruta abandi bakaryage nkajya mu gihuru nkorera Imana ibyo bintu Imana irabyibukira bindindira haleluya nawe nagiye no kubyiha ko nagiye guhaha 200 naguze igikombe cy'amata nkayazana nkayishyura bakanseka ariko njye nkayishyura ndibuka ko uwo munsi ubwo nakoze indi mpanuka tuvuye muri repetition moto yari iturutse za Kibungo ubu ni iturutse za Kibungo iza mu mukono w'iburyo none ibiturutse za Kigali bikaza gutya ibumoso icyo gihe twebwe twagendaga twikanga ibinturuka imbere moto rero ita wa mukono wayo iraza isanga mu kayira k'amaguru ivuye iburyo isanga ibumoso ikubita uku kuguru njya mu birere numvise nikarage sinigeze numva inankubita ndaza no muri kaburimbo nikubitamo naguye nubamye mwumve Yesu haleluya ni mukanguke mwakabyaramye gatoya nakanya gato noneho rero kwa kundi nikubisemo muri kaburimbo urabona nubamye gutya hagombaga kubanza gahanga kakameneka sinzi icyo Yesu yashyizeho noneho iri zuru mureba murabona ko hano isa n'ihombanye hano ryari ryaracitse ubaradozi haleluya noneho amenyo yo yarakutse buriya ku buryo iryinyo rimwe barariye nkurikije andi bagenda bayakuramo kuko yari yononekaye cyane ariko mbaho haleluya mbwira ukuntu wagwa muri kaburimbo wunamye agahanga kakaba kazima uguyemo gutya barateruye navuye cyane ndagenda reka mbabwire rero ibintu bamvuje nageze kwa muganga baradoda bandoze numva nari nabyimbye cyane bashyiramo bamaze kundoda imiti bampaye paracetamol ibuprofen amoxi bimwe byo kuri centre de sante kandi ndi muri hôpital ariko maze gutahana maze iminsi irindwi maze gutaha uwo munsi umukozi w'Imana araza nsanga mu rugo ntazi bwari ubwa mbere mubonye uretse ko ubu yabaye inshuti arambwira atumva uwakoze impanuka nticyane ati rero Imana irantumye ngo nkubwire ngo ubwo ndimo ndihutisha ngo ntiwibwire uko wavuwe n'abaganga ngo Imana yohereje marayika ngo ubundi imiti yakuvuye ngo nihihe ndayimubwira ati shima Imana ni marayika w'Imana wakuvuye ndashima Imana yo mu ijuru ubwo rero igihe cyarageze baravuga ngo simpfanga umukenya ntapfa nari umukenya sindi umuntu nk'abandi noneho bakora ikintu cyo kwinjira no mu bana banjye bamwe barwara imidido ariko Imana ikandinda bikabyimba ariko ntimidido nyamidido Imana inkorera ikintu gikomeye bamaze guhiga uwo muhigo baravuga ngo mfite amahembe umugabo yancishirije Tanzania noneho baragenda nabo bajya gucisha ngo atwara ayo mfite mwumva agashya rero
Hallelujah. Ntabwo ibyo bintu iyo ngena ntabivuze nari narwaye buriye. Iyo ngena ntabuze twonyine wenda. Sinzi ko nari kugera I Kigali. Noneho rero ubwo bagiye gucisha ayo mahembe ariko giye nk'uyu munsi umuriro nyakama wo gushaka gusenga. Mpamagara umuntu twajyanaga numva niko numva nshaka kujya ahantu. Ati se mukecu urashaka kujyayo. Nti numva nshaka kujya inkamba noneho. Ahantu kumusaza witwa inkamba ati ndaje ndakwijyanira twavuye mu rugo nkasambiri. Nigice turagenda tugezeyo n'ukuri namaze y'iminsi ibiri naho ni imana irimo kunyubaka sinzi ubwo irimo kuncaginga mbese naragiye amasengesho turasenga ndangije nditahira nje tujya muri concert twari dufite igiterane tukivuyemo ndataha ngeze mu rugo abana barangaburira maze kurya ndikingirana ndaryama umwana mutoya warucutse ariko muha mukuru we ngo baryamane ndaryama reka ya mahemba azase amahemba aje gutwara yo mfite Aya mahembe rero yaje mu ishusho y'abantu bamwe babambaye kininja. Ibintu biraza ngo birakomanga je sinumvaga rwose ni inkuru nabariwe. Birakomanga birakomanga. None umwana abwira unda tese. Uwitonza aje gutwara ifu y'igikoma n'umukobwa wamfashaga mu rugo. Hunde aramubwira ati wa gicucu urumva atari abantu babajura baje kutwiba ntumva ko bakomanga ari benshi. Bagiye kumva bumva imirindi mu nzu kandi nta ukinguye. Imirindi iraje riri bihitira mu cyumba mucyacu wange yaryamagamo iyo yabaga yaje kwa muganga. Noneho na bivuyemo bibuze ikintu bijya muri cya cyumba abana bari barimo gipimanya n'icyamasengesho noneho ibigaho biraza byicara ku gitanda noneho abana bahimye amaguru ngo batabicarira ariko bageze aho bari twikura bakabareba bakabona ku maboko ngo ni nk'ibyoya bitukura mu maso bambaye ikininja noneho umwe akaba akajya arunguruka mu cyumba cy'amasengesho akarungurukamo akarungurukamo bene data n'ukuri mujye mutunga icyumba mu rugo cy'amasengesho ni kiza n'umugisha ntako bisa none akarungurukayo agatinya kujyayo ngo birahicara byaje gukora umwana wanjye w'umukobwa banyitirira ka Yesu mu karenge nk'aho kimukirigize umwana ahita ahina kaguru none ahise ahinya kaguru kaje kurwara ibintu by'ibitangaza ku buryo namujyanye gahini umuzungu aravoma yamera gutuntu tumeze nk'utugufuka dusohoka dutatu kukaguru kamwe ariko hano ku kirenge none umuzungu ajomba mu rushinge avomamo ibintu by'ibizi bijya gukomera ngo bibe nk'amashyira wenda nuko arambwira ngo nagira imyaka 18 nzamuzana mu bajye ntibe naba dayimoni bamukoze mu kirenge nahise nsenga ibintu byarashize ndashima Imana noneho rero byavuye aho ngaho sinzi nimbi wanjye byarahaje kuko nari nsinziriye neza nta kibazo mfite biragenda bijya muri salomo masorori birahondagura birasakasaka urumva byarasakaga bibura icyo bifata bibuze icyo bifata bijya mu cyumba cy'abashyitsi niho wa mwana w'agakobwa y'inkumi yari aryamanye n'umutoya noneho we urumva ba bandi batoya byabiyeretse ari abagabo noneho wa wundi w'agakumi bimwiyereka ari inkumi nawe byaragiye hari imisego bari baraguriye uwo musore wacu yo mu ntebe bikajya umwana akabona ngo imisego irimo iragira gutya yitera hejuru yitera hejuru abona amatera ku gitanda kuko harimo bibiri irabyina mwana tese ibi ni ibiki yabanje kwibaza wenda muri saro ko ari umutingito ariko asanga siwe kuko ubundi ubanza kumvira mu mabati no ku gitanda noneho umwana mu gihe bikimuye yaragiye kubona abona haje umukobwa we yiyorosoye abona we bimwiyeretse ari umukobwa wambaye ijipo igera aha n'inzara ndende zisize verine zisongoye n'inkweto ndende na bya bisatsi na makiyaje biriya bintu ni iby'abadayimoni nubwo abantu bacu bishyizemo kubikora ariko ni iby'abadayimoni noneho umukobwa ngo aza yimaringa cyane yimaringa undi ati toka shitani ahita yipfukirana ubwo yamugiye akipfukirana nanjye mba ndakinguye ndasohotse sinzi ibiri mu nzu noneho amaze kubyumva ati mama arapfa nta kundi noneho mama arapfuye we mu gihe agitaka mama arapfuye njye nagiye kuri tuwarete kuko umusilamu yari atangiye kuvuga byamazemo amasaha menshi noneho ndagenda sijya kwiruhiriza abana ngo bamperekeze ndagenda no kuri tuwarete yari hanze ndabirangiza uko nakambaye mpitira mu cyumba cy'amasengesho nkurabura kese nongeye kuryama noneho mfata akagoma kanjye habamo utugoma tubiri mfata akagoma ndakubita ndatangira ndaririmba ngo aba Yesu bishimire izina rye ryiza haleluya noneho ngeze ku gitero cya gatatu ngo ibintu bihita bikushyura biragenda abantu naje kubwira abana nibo baje kuyintekereza uko byagenze abaraye mu cyumba cya ruguru bambwira uko byaje ari ibigabo wa wundi wo mu cyumba cyo hepfo ambwira ko byaje ari umukobwa nuko mbajije abantu baza kumbwira bati ayo ni amahembe aza gutwara ndi nanjye rero ndababwira nti ariko buriya abantu ntibayobara reka mbabwire barinda banyita umurozi ko ntari umurozi ntabwo njye simfite amahembe ntifite ihembe rimwe haleluya nifite ihembe rimwe ariko riryayo yose nkibuka buriya mose ari mwegiputa na roni bakoresha ziriya nkoni imana yababwiye ngo iriya nkoni bayirambike hasi ikaba inzoka noneho
n'abakoni koni bo kwa farao barabikora ariko bamaze kubikora igitangaza inkoni yanzoka ya Mose yari yazankoni zose z'abakoni koni mu Egiputa irazirangiza haleluya bisobanura ko hari imbaraga zirya izindi abarozi rero nabo nimubareke bashyireho umwete ariko hejuru y'abarozi hari imbaraga z'Imana haleluya ibyo byose byagiye bibaho n'ibindi biraza n'ibindi biraza bigira rero aho urupfu rwinjira noneho kuri uwo mwana w'umukobwa arapfa ubwo sintangiye uko byamufashe bwa mbere n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu ku nshuro ya kane bakora umurambo ku ishuri igitarama aho bita Icyeza bazana umurambo bapfunye neza uko muzi bapfunye mayiti neza yapfuye saa mbiri n'igice akinjira mu ishuri bamungezaho saa saba n'igice nanjye ntiyaje nari nararwaye ibintu numva hano ari amashyiga mbese ngenda ngiyigahe ni kwivuza ngo barebe ko mfite ibyimba barambwira ati mu nda nta kibazo ufite ikibazo gifite ku mutima umutima warabyimbye urakuruta ngo uraruta uko ngana ntibi ni abadayimoni nabimenye ubwo rero bukeye nibwo bamukiye umwana ko yapfuye bajya kumuzana umurambo barawuzana umva mbabwire bene da haleluya dufite Imana dufite Imana dufite Imana haleluya dufite Imana ifite imbaraga reka mbabwire noneho abazanye umurambo barambwiye ngo ningende ngo ngutunganye bawujyane kwa muganga noneho nanjye ndavuga nti ntawe ntunganyije ndasengera umwana wanjye buriya rero iyo Imana iri bukore iguha n'imbaraga zidasanzwe we ntuzisuzugura uti nta mbaraga ngira iyo Imana iri bukore ibitangaza iguha imbaraga utamenya aho zivuye nanjye rero nagize kwizera numva ntazi aho kuvuye ndavuga nta abadayimoni basuzugura banyica bakankura amenyo bakanyicira abantu nahise njya hejuru umurambo noneho uwo mwana ni umudiyakoni mwiza cyane cyane n'umwana mwiza mwiza noneho isi atangira kurira ni ukuri naramwubahutse mutera umugeni ntimbisa ni ukuri namuteye umugeri nubwo ntimbisa ubu ni igihe cyo kurira iyo uri mu mwuka rero ukabona undi ntawe urimo ni ikibazo noneho rero we yaragiye yicarira nk'ahariya mu nguni aririra umwana we bambi ntirira nanjye ndasenga nahise mpamagara Imana haleluya mbwira Imana ntumva Mana aba bantu batugira gutya baravuga ko wananiwe baravuga ngo Imana yangirihe ndasubiza iki ntumva rero Yesu si ubwa mbere waba ugiye ikuzimu mbabarira usubireyo unkurireyo umutima w'umwana haleluya umva nabisabaga akaboko kamwe kari ku mutima w'umwana akandi kari mu kirere mpamagara Yesu bene da naravuze reba guhera saa saba ukageza saa kumi n'imwe nta karuhuko ariko sinaruhiye ubusa haleluya umwana nta mutsi n'umwe yari yapfuye yakonje ari intumbi reba kuva saa mbiri n'igice kugeza saa saba nako saa kumi n'imwe haleluya nuko mbahoza umutima nti subirayo Yesu si ubwa mbere ugiye ikuzimu urabizi ko hagiye iyo nzira urayizi subirayo unzanire umutima w'umwana biratinda ndavuga nk'amasaha angahe ngiye kumva numva akantu kanteye gutya ndahurika biratinda karongera kati ntindagushimye Uwiteka Imana ikwigisha ukuri buvugeshe rero ntindagushimye Uwiteka Imana ku mwana wanjye umutima wuzanye ukuri kuzimu ntingahasubira yizane n'amaso ndasenga nsengera amaso kera kabaye mbona ndebye gutya afite n'amaso manini mbona ndebye gutya arongera arasinzira ndashima rero Yesu akuyeyo amaso ntingaho aragenda uzanire n'ururimi ntibyo nimara kubibona ndabona ubuzima bw'umwana ubwo umwana narakomeje mbuhuza n'ururimi arongera arandeba ati inzara iranyishe narirukanse mfata akaji ka pome ndamuha arasoma rimwe asoma kabiri ntayewe ntoya Yesu we ntibarambwiye ngo uyu muntu agutuye gutya abagiye gupfa umwana wanjye wamuzanye ntasubire ntimbabarira ndongera ndatakamba ariko ngiye kubona mbona umwana arongera aratatse ngo inzara noneho mpana agakeke umwana kakaje aranywara gacagasa umwana bamuzima ubwo rero nge nari nabuze amarira ariko umwana atangiye gusenga abaza Imana icyo azira kuko byari bimubayeho inshuro nyinshi nicyo cyandijije kuko yarasenze asenga isengesho nanjye ari nteye ubwoba nanjye ndarira noneho ariko reka mbabwire umwana yafatwaga gutyo kuko iyo nshuro yari yakanapfa nkatangiriraho iminsi itatu nkayisenga agasubira ku ishuri ubwo rero nibwo byamufatiye ku ishuri aza ari umurambo ariko Yesu aramuzura haleluya Yesu wacu arakora Yesu wacu arakora niyo mpamvu iyo ngiye ntavuze Yesu ndababara ubundi hari n'agakora sintangiza nkavuga ngo nimundeke mvuge Imana eye nimundeke mvuge Imana
amahembe imana ikubita barangiye imana kubita nyabingiye aye ivuge aye yego ivuge haleluya reka nsame ijambo hano reka bampa iminota 33 ngira ngo narangiye nayirengeje irenzeho munani nshuti ya Yesu ariko mbabarira ndasaba imbabazi reka nsomere ijambo ubundi Yesu tuzamuvuga kuko nuwo kuvugwa nuwo gushimwa Yesu ni umukozi w'umuhanga ariko ni inshuti nziza itabura kuboneka mu byago no mu makuba umva ni inshuti nziza ni umujyanama ni nyiri imbabazi umva ni byose nirurangiza kuba mwizeye n'umwakira nabi birakureba ngewe igihe cyarageze baranshika ngo mbese noneho ngo nkore ibiki ntigiye sindoga nsenga Imana ngo usenga utete ntigiye njya mu butayu njyewe njya mu buvumo njyewe njya mu cyumba iwanjye ngiye njya ku rusengero mvuga ahantu hose nsengera barangije babibohereza amahembe guca amaguru ariko Yesu arambwira ati mwana wanjye nta kagare uba amaguru yanjye bene dasina sinahina nturakomzina ubu sinahina wena ngo njye kuri ziriya tuwarete ntibishoboka biba bijagiramo ibintu bimeze nk'ibyuma umugongo nuko bimeze ariko ndagenda haleluya buri wabikoze yabonye ngenda aravuga ati yarananiye kandi narabananiye kubera iki Yesu akira Yesu neza nukuri kwiyo Yesu iyo arimo iyo murimo neza nawe akakubamo neza nukuri ntacyo reka ni Zaburi reka nsomere ijambo ni nkama ntabwo ntacyo nyavuga kuko navuze abakozi b'Imana Imana ibaho umugisha nari ngiye nguye ntazi ko nzanabyuka noneho rero turasoma Zaburi ya 16 n'umurongo wa 8 reka mpabasomere wenda haravuga ngo ni Zaburi ya Dawidi ya 16 umurongo wa 8 haravuga ngo nashize Uwiteka imbere yanjye iteka kuko ari iburyo bwanjye sinzanyeganyezwa haleluya reka nsubiremo nashize Uwiteka imbere yanjye iteka kuko ari iburyo bwanjye sinzanyeganyezwa reka nsome naya muyobozi mbabarira wambabariye birangize Yesu aguha umugisha mwinshi ahubwo andi magambo ari hano muri Yeremiya rero ni ibice 17 mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umurongo wa 5 ngo uko niko Uwiteka avuga ati havumwe umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye mu mutima we akemura Uwiteka azaba ameze nk'igiti cy'inkokore mu butayu kandi cyiza ni cyiza ntazakibona ahubwo azatura kugasiko mu butayu mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo 7 noneho mbere dusomye 5 ngo havumwe noneho tugeze kuri hahirwa haleluya noneho 7 akavuga ngo hahirwa umuntu wizera uwiteka akamubera ibyiringiro ngo kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi ntikizatinya amapfa nacana ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo amen ubu ni umuntu wiringira Uwiteka bene da ndumva nifuza ko twakwiringira Imana kuko Imana yacu irakora haleluya kandi Imana yacu uko ikora ntawayikoma mu nkokora kandi iyo Mana iyo yavuze ntawayivuguruza haleluya Imana yacu ishimwe kandi ihabwa icyubahiro reka rero nsoreze kuri iri jambo riri hano mu Baheburayo nanone niba nka mama ka Yesu mpamya ko Imana yarwaniriye Imana ikabana nanjye buriya mvuze dukeya simbivuze neza ariko Imana ishimwe naka karamazi kuko nta mwanya waruhari n'ubundi noneho Abaheburayo 10 umurongo wa 38 haravuga ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera ngo nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira Imana iturinde gusubira inyuma ibiduhamya tubigumemo neza ngiye mfite mbese narahinduriwe hari ibintu biraza bikanyica noneho nkabyimbi ndikagera imbere iriya ariko nkasenga Imana nkarambikaho ibiganza ngasenga Imana kuko na ba bandi ntacyo bashoboye kandi reka mbwire hari abajya bagakirirayo ariko twese ntabwo ariko bimeze imbere y'Imana niba waremereye Imana uti Imana ninjye nawe ndukenyera
kandi satana azakwigirizaho umwana ariko noneho nanakwigirizaho umwana hagarara kigabo haleluya hagarara kigabo komera ushikame Yesu azakurwanirira kandi ntajyaneshwa satani yaratsinzwe turabihamya abamukorera barushwa n'ubusa umugabo wabambwe ku musaraba izina rye ni Yesu yatsinze satani yatsinze satani yatsinze satani satani nakajya batera ubwoba umukiza Yesu yaramunesheje muze twishime tunezerwe kuko satani yatsinzwe ame aleluya kandi abayobozi banjye Imana ibahumugisha uburenge